Akumana ibi ni ibiki uri kunkora? Nakubuze kunyita chérie. Uyu ni umugore nashatse, ni inkuba, ni iki? Waranshatse cyangwa naragushatse? Nuko waranshatse. Wari ugezeyo gutya muri soko muri kwikenekera. Ubwo ndagukubise. Gira vuba vuba iminota 2 urangije gufura ino myenda ujya guteka. Uri kunyumva neza? Uri kunyumva? Ndabyumva. Gishwa se ni iki? Dutangiye mu rugo kwa Bwoba saa 6:30 z'amanywa. Bwoba ni umugabo wicisha bugufi, utagira akazi, urangwa no kwihangana. Claudina akaba umugore wa Bwoba w'umunyamahane ukunda kugenzura ibintu byose, akaba ariwe ufite akazi agatunga urugo. Bisa nkaho Bwoba yita ku mirimo yose yo mu rugo, muri make n'inganzwa. Ufite akazi kagira n'amafaranga, baba mu nzu y'umugore. Oba ameze kwiheba, yarazi ko urukundo ari byose none.